Muraho mu 1995 Perezida wa Iraq Saddam Hussein wari umaze imyaka 16 yobora igihugu yemeye kwiyamamaza ngo atorwe nkuko n'ahandi hose yakorwa amatora Perezida akayobora yatowe n'abaturage. Icyo gihe yatorewe kuyobora manda y'imyaka 7 nyuma y'uko rubanda bamuhundagajeho amajwi angana na 99.96%, no kuvuga ko yari yabuze 0.04% ngo yuzuze 100%. Saddam Hussein byaramubabaje bikomeye, avuga ko mu yindi manda ziyamamaza noneho birushijeho. Nyuma ya manda y'imyaka 7 mu matora ya 2002 Saddam Hussein yabonye amajwi 100 kuri rigenzi ryaryo. Niko bimeze da. Buri uyu mugabo yaciye agahigo ko kugira abamutoye ku kigero c'100%, gusa akagahigo nta kisangije wenyine kuko muri Korea ya ruguru umuyobozi w'ikirenga waho Kim Jong Il mu 2009 yagize amajwi 99.9%. Ubwo murumva ko yaburaga 0.1% kugira ngo yuzuze 100%. Ibi byababaje umuhungu we Kim Jong Un noneho mu matora ya 2014 yagombaga kwemeza niba ari ugomba gukorera mu ngata se. Ni ukuri ya Kim Jong Un mujya mwumva yegukana amajwi 100%. Uwo rero n'umwihariko utaracibwa n'ikindi gihugu n'undi mu president, ahubwo kugira ngo uzabone president wiyamamaza agatorwa n'abaturage ku kigero kiri hejuru ya 90% by'abatora biba ari imboneka rimwe burya. Ni imboneka rimwe, ariko hari igihugu cyo mu burasirazuba bwa Afrika gifite umurwa mukuru witwa Kigali, kikaba u Rwanda, uru rwanjye nawe niba ari rwukomokamo. Iki gihugu cyo rero ku mpapuro zanditseho amatora kihariye bitavugwa kuko inshuro abaperezida bacyo bose bagiye bajya mu matora ya rubanda nta na rimwe bigeze bagera munsi y'amajwi 90%, ahubwo abenshi bagiye basagura 99% n'ibindi bice. Kuva kuri Gregoire Kayibanda wigeze kugira 99.6%, Habyarimana Juvenal ahingutse acagahigo ka 99.98%. Perezida Paul Kagame yabuze 0.21% kugira ngo agire 99% kuko yigize kwegukana 98.79%. None amatora yo mu Rwanda akorwa gute? Yatangiye gute? Buri wese yabigezeho gute? Mbega byagenze gute? Nta kundi ni mucyo dutarame maze twumve tunamenya amateka yacu. Hagati aho rero nk'abanyarwanda ndetse n'abanyafrika, amafufu n'amafaranga bibanze bidufubike di. Korea Automobile High Technology Limited. Izi ni inzobere mu bukanishi bw'imodoka zikorerwa muri Korea nka Kia na Hyundai. Zifashisha ikoranabuhanga rigezweho zigasuzuma ikinyabiziga abakanishi bakagikoraho rikaka. Niba kandi uri no ku rugendo imodoka yawe ikagira ikibazo, hamagara aba bahanga bakudepane aho kuyiha piga ngo bayangize kurushaho. Aha hari na pièces zose z'imodoka zakorewe muri Korea, bakagira n'amavuta meza cyane yo mu bwoko bwa Kicks, yaba ya motera, ya boîte na ya feri, atuma ubuzima bw'ikinyabiziga cyawe buramba. Batera imodoka igasubirana agaciro, bayoze gataha ari mutongoro. Namwe mutunze imodoka z'ubundi bwoko cyane cyane ubu bugezweho, ibanga no guhora ugisha inama muri Korea Automobile High Technology bakagukorera maintenance, imodoka igahora ari mu ryerye. Ni Gikondo hateganye neza na Paruwasi Gatolika ya Gikondo. Mu ivuriro Everlife nahivurije umwijima, mpivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye, bankoraho riraka, n'abahanga pe. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro Everlife, ndarigana baramfasha, icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension, ubu ngubu ni muzima. Nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara, bigatuma imihango yabo itaza neza nkuko bikwiye, kuba mwagana ivuriro Everlife bakabafasha. Murakoze cyane. Ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha, kandi kiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho, cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga. Everlife, icyizere cy'ubuzima. Ubundi jambo amatora, Perezida wa Repubulika n'ibindi bigendana nabyo byaturutse ku rwamo n'akaruru kavugirijwe mu isoko rya Gitarama. Na karuru k'ijambo Vive la République hari ku itariki ya 28 Mutarama mu 1961, ubwo ishyano ryari ricitse umurizo, nuko abarwana shyaka b'ishyaka MDR Parmehutu yari irangajwe imbere na Gregoire Kayibanda na Mbonyumutwa Dominique hamwe na Aprosoma ya Joseph Habyarimana Gitera. Batumiye abayobozi bose baza kominari na baburugumestre hamwe n'abandi bo mu nzego z'ibanze, bose bahurira ku kibuga cy'isoko rya Gitarama. Kuri ubu ni hari ya rwagati mu mujyi wa Muhanga, nuko bahita batembagaza ubutegetsi bwa cyami mu kiswe coup d'état de Gitarama.
nyuma y'imyaka 8 bibaye mu 1969 umushakashatsi kuri politiki y'u Rwanda Bwana Nilop Richard yanditse inyandiko Area Handbook for Rwanda, maze kuva ku rupapuro rwa 22 kugeza ku rwa 25 avuga ko abayobozi 3126 n'abaturage bakabaka 25,025 aribo bari bazengurutse ikibuga cy'isoko rya Gitarama. Nuko Jean Baptiste Rwasibo wasaga nkaho ari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu ku ngoma y'umwami wayoboraga u Rwanda Kigeli wa gatanu Ndahindurwa, bariho bashaka gushamuza ubutegetsi mu gihe yari yigiriye muri Zaire atazi ko asize abahungu bari kumushabikira. Rwasibo rero yafashe ijambo atangira kwitotombera ingoma ya cyami, ariko akabivuga cinkerera mu cyamo akabininura, ariko mu cyayenge aza no kwibaza niba bakomeza kubyihanganira gukomeza kugendera ku butegetsi bwa cyami. Joseph Habyarimana Gitera wari igisiribobo cy'umwihanduza cumu yahise abaduka wabivuga mu mazina yabyo, avuga ko kuva ubwo ingoma ya cyami, Karinga, ubwiru, umwami n'ibindi byose bibishamikiyeho ngo babishyizeho akadomo gatukura babiciye mu Rwanda. Yemeje mu magambo yakizera buhake, dore ko n'ababirigi bari babashyigikiye ati igihugu cy'u Rwanda kibaye repubulika. Mwitonde gato. Nyuma y'imyaka 9 ibyo bibaye nibwo umwanditsi René Le Marchand yanditse igitabo Rwanda and Burundi, maze yemeza ku rupapuro rw'193 ko bari hafi aho ya bose bari biganje muri ari amashyaka twanyuzeho haruguru ngo bahise batera karuru. Bamwe bazi ibyo bavuga, abandi batabizi bati vive la république. Ako kanya sinzi aho bari bashandikishije n'ibendera ngo bahise barizamura mu mabara y'umuhondo, umutuku ndetse n'icyatsi. Nilop Richard yemeje ko bacunguje uburyo umwete nta gutindiganya bahita batangira gukora amatora y'inzego 3 zigize repubulika. Murabyumva ni rwa rwego ruzwi nka nshinga amategeko, parlement, nyubahiriza tegeko executive n'ubucamanza judiciaire. Ku mwanya nyubahiriza amategeko rero ariwe Perezida Bwana Mbonyumutwa Dominique wari umaze igihe abaye icyamamare muri politiki y'u Rwanda, yahise atorerwa uwo mwanya bibera mu by'Imana mu karere ka Ruhango. Gregoire Kayibanda yahise aba minisitiri w'intebe, ahabwa ububasha bwo gushaka abaminisitiri 10 bagombaga kuyoborana mu gihe ibintu byose bari batarabishyira ku murongo ngo hashakwe abayobozi ba nyabo. Hahise hatorwa inteko ishinga amategeko igizwe n'abantu 44 barimo 40 bo muri Parimehutu na 4 ba Prosoma. Uwabayeho umwarimu w'amategeko muri kaminuza y'u Rwanda Professeur Jean-Marie Kamatari mu gice yise The Constitution of Gitarama mu 2020 mu gitabo yahaye umutwe ugira uti Introduction to Rwandan Law, yahishuye ko nubwo tutabimenye ngo bahise banashyiraho itegeko nshinga ryari rifite ingingo 80 banashyiraho urukiko rw'ikirenga. Byatumye isi yose bibona ko iby'ubwami birangiye burundu, hatangira igisekuru gishya aho u Rwanda rwari rugiye gutangira kujya ruyoborwa n'umuntu witwa Perezida. Ibyo ni nabyo byahise bituma abanyarwanda batangira kwitegura amatora ya mbere mu mateka y'u Rwanda. Birazwi kugira ngo igihugu kive mu mirongo ya cyami cyerekeza mu mirongo ya repubulika ko byagombaga gusaba ko abanyarwanda bose bafite imyaka y'ubukure batora babyemeza. Mukunda kubyita referendum. Ku batabizi rero, amatora ya referendum ni amatora aho rubanda baba badatora abayobozi, ahubwo baba batora itegeko ridasanzwe risobanura ubuzima rusange. Urugero, kugira ngo ingingo wenda y'itegeko rihindura manda za Perezida yemezwe, bisaba ko abaturage bose batumizwa ngo babanze babitorere, ubwiganze bwabyemera ubw'inteko ishinga amategeko ikandika iryo tegeko. Ishobora no kuba ingingo yo kwemeza ko igihugu gihinduriwe izina, kigiye gutangira wenda kuyoborwa mu muderi mushya ndetse n'ibindi. Aho rero hatumizwa amatora ya referendum. Aya matora ya referendum rero mu kinyarwanda twayise kamarampaka. Niyo mpamvu kugira ngo u Rwanda ruve mu byo gutegekwa mu mideri ya cyami byasabaga ko hakorwa ayo matora y'abanyarwanda bose. Nubwo nubundi muri Gitarama bari batangaje ko babirangije, ariko iyo mu matora ya referendum rubanda batora ku bwiganze bemeza ko ubwami bugomba kugumaho, nta kabuza bwari kugumaho. Aya matora ya mbere mu Rwanda yakozwe mu buryo budasanzwe kuko yakomatanyijwe n'amatora y'abagize inteko ishinga amategeko. Babikora gutyo kugira ngo nibamara kubatora abari bo bazatora Perezida, kuko icyo gihe hari urwikekwe rw'akajagari n'ibihe bibi mu gihugu ngo abaturage ntibari kubasha gutora Perezida, ahubwo bari gutora abashinga amategeko noneho bakazamutora mu izina ryabo. Gusa hagati aho Mbonyumutwa Dominique yari akiri Perezida w'agateganyo. Uko ayo matora yakozwe rero byasobanurwa neza n'umwarimu wa science politique uri mu kiruhuko cy'izabukuru muri kaminuza ya Heidelberg mu Budage, Professor Emeritus Dieter Noren. Uyu afatanyije na bagenzi be Michael Krenerich na Bernard Thibault banditse imizingo itabarika y'ibitabo byakusanyirije iby'amatora byose byo muri Afurika hamwe. Ni ikusanyirizo bise Elections in Africa, a Data Handbook. Bagaruka ku mateka y'amatora ya mbere y'u Rwanda, babyanditse ku rupapuro rwa 734 na 735. Bati hari ku itariki ya 25 z'ukwa 9 1961 ubwo abanyarwanda bangana na 1,278,144 bari biyandikishije bagombaga gutora muri referendum yo gutangiza repubulika cyangwa kugumishaho ubwami. Icyo gihe abatora babazwaga ibibazo bibiri. Icyambere bati, ese urashaka ko ubwami bugumaho? Niba ubyemeza urashaka ko umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa akomeza kuba umwami w'u Rwanda?
abangana na miliyoni imwe n'abantu 6,339 aribo 79.85% kw'ijana batoye babihakana, ni mu gihe abandi 253 na 963 ubwo ni 20.15% kw'ijana babishyigikiye. Birangira ubwami butewe umugongo mu Rwanda. Aba banditsi bakomeje bagira bati ku rundi ruhande amashyaka menshi yari yatanze abakandida bagomba kwiyamamariza kuba abashinga amategeko, hakabamo ayari akomeye nka Union Nationale Rwandaise, INARI, Parti du Mouvement de l'Émancipation Hutu, Parmehutu, Association pour la Promotion Sociale de la Masse, APROSOMA, Rwandese Democratic Rally n'ayandi. Ibisubizo byaje kugaragaza ko Parmehutu yegukanye imyanya 35 muri 44 y'inteko ishinga amategeko, ni mu gihe INAR yatsindiye imyanya 7 naho APROSOMA ibona imyanya 2, abandi bose babona 0. Nguko uko amatora yarangiye. Gusa umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa yavuze ko ayo matora yakorewemo ubusuma bwanatumye bamwambura ubutware bwe bwa Karinga. Ntibyari birangiriye aho, kuko ari ya mashyaka n'abayahagarariye mu nteko bagombaga gutora uwagombaga kuba perezida wemewe n'amategeko. Byarangiye uwari uhagarariye Parmehutu yari yagize ubwiganze bwa 77.58% kw'ijana, bwana Gregoire Kayibanda atorwa n'abo mu ishyaka rye, ahita aba perezida watangiye kuyobora igihugu nyuma y'uko ku ya mbere Nyakanga mu 1962 u Rwanda rutangaje ubwigenge ku Bubiligi. Ehoya nako rubohoweho gato, kuko ibihugu hafi ya byose bya Afurika byemezwa ko bikiboshye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Nyuma yaho gato hakurikiyeho politike zidasanzwe zatumye andi mashyaka yose acengezwa mu ishyaka rya Kayibanda, MDR Parmehutu. Ayabyanze yarahungiswe kugeza ubwo byarangiye mu gihugu hasigaye ishyaka rimwe rukumbi. Iyo igihugu cyobowe n'ishyaka rimwe rero ku bwiganze bubyiga andi mashyaka ntatora kuka muri politike, babyita de facto single party state. Mu bihe byo hambere ibi byagiye biba ku Rwanda inshuro nyinshi nk'uko turabibona. Nk'ubwo mu 1965 none nibwo habaye amatora ya mbere yo gutora perezida w'igihugu bikozwe n'abaturage bose. Aya matora yabaye akazengereza mutwe ku isi hose, byageze ku Rwanda biba rwarwishe yanka bizagorana ko ruyivamo, kuko ibyayabereyemo abahanga bemeje ko bizarandaranda byiganwa. Umubirigi Dr Philippe Lenchens yabaye umwe mu barimu ba mbere bashinze bakanigisha ishami ry'amategeko muri kaminuza y'u Rwanda. Ubwo yakoreraga impamyabumenyi y'ikirenga PhD mu 1983, yakoze ubushakashatsi bwayimuhaye ku mategeko na politike y'u Rwanda. Ni ubushakashatsi bugari yise Pouvoir et droit au Rwanda, droit public et évolution politique de 1916 à 1973. Wigomwoka busoma mu gice kivuga intangiriro y'amatora, kuyafafarika no kuyasisibiranya mu Rwanda ku gihe cya Kayibanda, aho yabyanditse ku rupapuro rwa 408. Yavuze ko u Rwanda bizarugora kuzigera rugira amahoro mu bya politiki uko imyaka izasimburana biturutse ku makosa Kayibanda yadukanye bwa mbere. Yavuze ko ngo Kayibanda agomba kwiyamamaza ari umwe rukumbi, ndetse n'ishyaka rye akaba ari ryo ryonyine ryiyamamaza mu gutanga abagomba kuba bashinga amategeko. Dr Philippe yanditse ko ku itariki ya 10 z'ukwa gatatu mu 1965 aribwo rubanda bagombaga kujya gutora banazi ugomba gutsinda, kuko wakinaga yasaga nk'aho amanukana umupira kugeza ageze mu izamu akarohamo igitego nta n'umuzamu urimo. Nkuko byari byitezwe ko gutsinda ari ihame, Kayibanda yegukanye amajwi 98.03 kw'ijana, ari nako ishyaka rye ryegukana imyanya 47 kuri 47 y'abagize inteko ishinga amategeko. Dr Philippe Lenchens yemeza ko aya matora yasize perezida Kayibanda atangiye kujya aririmbwa n'abarwanashyaka be nk'umucunguzi utagira inenge mu bya politike. Akomeza avuga ko mu itegeko nshinga hari handitsemo ko perezida agomba kuyobora ariko atarengeje imyaka 60, kandi manda ebyiri, imwe y'imyaka 4 yarangiza kabisa abandi nabo bakareba ko bakumva ko ubwo buki butagira uko busa bukorwamo n'umuntu umwe wenyine mu gihugu. Ibyo bivuze ko mu 1969 hagombaga kuba andi matora ya manda ya nyuma kuri Gregoire Kayibanda. Ku itariki ya 29 z'ukwa 9 mu 1969 nibwo abanyarwanda bongeye kujya mu matora. Amatora nayo yitabiriwe n'umukandida umwe rutoki n'ishyaka rimwe. Uwo mushakashatsi abigarukaho nabwo yemeje ko icyo gihe Gregoire Kayibanda yegukanye intsinzi atavunitse ku majwi 99.6 kw'ijana. Ubwo birumvikana ko yabuze 0.4 kugira ngo anganye na ba Saddam Hussein na ba Kim Jong Un. Ishyaka rye n'ubundi icyo gihe ryongeye kwegukana imyanya itavungutseho n'umwe. Ubibaze neza, Kayibanda yagombaga kuyobora akageza mu 1973, nuko imyaka 4 ikabirarangiye agahita ava mu nzira. Nyamara Dr Philippe Lenchens yemeza ko mu kwa gatanu ku 1973 ngo hatanzwe umushinga wo guhindura ingingo za manda ya perezida aho zagombaga gukurwa ku myaka 4 zikagera kuri 5, kandi ibyo kuvuga ngo nta waba perezida arengeje imyaka 60 babikuramo, ariko ibyo nta nicyo byari gukumiraho Kayibanda kuko yari afite imyaka 49. Ibyo rero abagabo nka Juvenal Habyarimana wari umaze no kubyimba cyane mu by'igitinyiro yasanze atakomeza kubyihanganira, maze atekereza gushyira mu bikorwa umugambi yari amaze igihe ategura, ari wo kugera ku butegetsi mu buryo bwo kubanza gufata perezida wari uriho akamuzirika, ahasigaye akamwambura imfunguzo z'ibiro. Ibyo yabigezeho ku itariki 5 z'ukwezi kwa 9 mu 1973.
Juvenal Habyarimana amaze gufata ubutegetsi yavuze ko ibyo gutora kwa rubanda azaba byigaho nyuma kuko hari ibindi ngo yagombaga gukemura birimo gusubiza ibintu ku murongo, kuko yemeje mu itangazo risesereza ku bushake ko ngo Gregoire Kayibanda n'abanyapolitike bagenzi be bari barafashe igihugu cy'u Rwanda bakakizunguza bagashaka kukijugunya mu rwobo. Ubwo rero ngo ahita bacungira hafi aragisama, ahasigaye abo bagome hafi ya bose baturukaga hahandi byose byahereye muri Gitarama, arabakubura asunikira mu munyururu muri gereza ya Ruhengeri aho bapfuye urupfu rw'agatera agahinda. Ni urupfu rutigeze runagira uwarusobanura, kandi abayobozi bazwi neza 56 bo ku ngoma ya Gregoire Kayibanda bakomokaga mu bice bya Gitarama barahatikiriye biratinda, ari nako Kayibanda nawe yicirwaga n'irungu muri gereza yo mu rugo rwe mu Ruhango. Yewe bya politike y'u Rwanda byanyuze mu nzitane di. Nuko rero Habyarimana yamaze imyaka 5 ayobora, nta by'amatora nta n'urundi rwego rushinzwe gusobanuza leta. Nyamara yaje gukora iyo bwabaga bigeze mu 1978 yemeza rubanda n'isi yose ko yabyizeho neza agasanga bikwiye ko haba amatora mu Rwanda, rubanda bakitorera perezida bashaka n'abashinga amategeko. Yabanje rwose kubikora mu buryo bwa demokarasi, maze ku itariki ya 17 z'ukwa 12 ku 1978 rubanda bajya gutora itegeko nshinga rishya ryari ryashyizweho n'ubutegetsi bwa Habyarimana. Igihe buje muri iri tegeko nshinga hari handitsemo nta byo kwihishahisha cyangwa amacenga ya politike ko mu Rwanda hemerewe gukorera ishyaka rimwe, ishyaka Mouvement Révolutionnaire National pour le Développement MRND. Ubwo gushinga irindi shyaka bikaba guhagarara mu kiguri cy'intozi cyangwa gukora mu muzinga w'inzuki. Bongeyeho ko perezida nta manda agomba kugira cyangwa iby'imyaka yiniyi reka da. Abarenga miliyoni 2 mu Rwanda baratoye maze ku bwiganze bwa 89% barabyemeza. Ibyo bikimara kuba noneho nyuma y'icyumweru ku itariki ya 24 z'ukwa 12 ku 1978 habaye amatora ya perezida. Aha Juvenal Habyarimana yiyamamaza wenyine hamwe n'ishyaka rye MRND yavugaga ko ari impano yihereye abanyarwanda bose. Byarangiye ku kigero cya 98.99% bamutoye. Ariko murabyibuka ko twavuze ko umukandida yagombaga kwiyamamaza ari umwe rukumbi, ukaba wakwibaza uko yatorwa cyangwa atatorwa. Iyo bimeze bitya akenshi abatora batera igikumwe ahantu bemeza niba bashaka ko perezida cyangwa umuyobozi runaka akomeza kuyobora cyangwa niba yavaho. Ubwo iyo agize amajwi arenga 50% arakomeza akayobora, bisobanuye ko agize munsi yayo yahita areka ubutegetsi. Gusa imbaraga aba yarakoresheje kugira ngo yiyamamaze wenyine ntizatuma buvaho, nta naho byigeze biba mu mateka kugira ngo yiyamamaje wenyine abura ubwiganze. Ibindi bitangaza byarabaye wenda muri politike, ariko iki cyo ntaho kiraba. Ihunikiro ry'ibyavuye n'ibiva mu matora ya Afurika rizwi nka African Elections Database ku gice kivuga iby'u Rwanda ryemeza ko Habyarimana ari umwe mu baperezida ba Afurika babashije kujya bagira amajwi menshi muri Afurika. Bavuga ko nk'ubwo ku itariki ya 28 z'ukwa 12 ku 1981 yavuze ko abaturage bagiye gutora abashinga amategeko bagombaga kubarizwa mu cyo yise Conseil National de Développement CND ujya wumva. Ngo ishyaka ryiyamamazaga ryonyine ryabonye amajwi 100% n'imyanya 64 kuri 64. Habyarimana yongeye gukoresha amatora ku itariki ya 19 z'ukwa 12 ku 83 yiyamamariza manda y'imyaka 5. Aha naho yegukanye amajwi 99.97% mu matora yagiye agira izina ry'ikigina n'icyatsi. Niba hari umukuruzi uzamubaza uko abanyarwanda batoye ku kigina no ku cyatsi, ariko gutora ikigina ukaba wabivira imyuna. Icyo gihe nabwo abo muri CND bongeye gutorwa ari 70, noneho nabwo 100% MRND iratorwa. Nyuma y'imyaka 5 ku itariki ya 19 z'ukwa 12 ku 1988 Habyarimana yongeye kwiyamamaza ari umwe, asaba abanyarwanda ko bamuhundagazaho amajwi nawe akazabahundagazaho ibyiza byose. Icyo gihe nabwo yagize 99.98%, ndetse ishyaka rye ryongera kwegukana imyanya yuzuye mu nteko ishinga amategeko. Gusa ariko iyi yari yo nshuro ya nyuma yumvise icyo kinyenga cyo kugira amanota n'abarimu batinya gutanga niyo umunyeshuri yaba yabivumbuye byose. Niko byari bimeze bwari ubwa nyuma habayeho ishyaka n'umukandida umwe mu matora, kuko mu myaka 2 yakurikiyeho mu 1990 ishyaka n'umutwe wa gisirikare RPF watangije intambara kuri leta ya Habyarimana. Yabanje kwitiranya inkuba na rusake, gusuka iminsi yagiye ihindi byaje gusubirira udubi. Ibi byo byatangiriye muri komine yitwa Nsele yo muri Kinshasa, umurwa mukuru wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Hari ku itariki ya 12 z'ukwa 7 mu 1992 ubwo leta ya Habyarimana yemeraga gusinya amasezerano yo kuba baba bahagaritse intambara ibyiswe Nsele Ceasefire Agreement. Aha FPR yemeje ko itapfundikira iminwa y'imbunda niba Habyarimana atemeye ibikuye muri ayo masezerano. Nyakubahwa rero wari umaze imyaka 19 ashinga umuheha mu butware wenyine yabiciriye inkeri kandi byamaze kuba urukonda, kuko byagiye kugera mu mwaka wakurikiyeho yemeye gusinya kugabana ubutegetsi mu kiswe power sharing mu masezerano ya Arusha mu kwa 8 ku 1993. Ibyo byagendanye nuko nyuma y'1990 muri politike bya bindi imbere by'ishyaka rimwe rya MRND byari byaravuyeho haduka amashyaka menshi, buri ryose riharanira kugera aho rigeze abanyarwanda. Ibi nabyo mu bikunze twazabigarukaho mu nama y'Ilabore.
Muri aya masezerano ya Arusha amashyaka menshi arimo MRND, RPF, PDC, PSR, PDI, MDR, PSD n'ayandi yateretswe imbere imyanya yose ikomeye mu gihugu ngo bayigabane. Mbere na mbere MRND Habyarimana yavuze ko umwanya wa perezida uwawutekereza uwo yaba ashaka ko byose birangirira mu marira, ibyo bikaba n'umwanya wa minisitiri w'ingabo. Ako kanya ishyaka Mouvement Democratique Républicain MDR rya Twagiramungu Faustin ryahise rivuga ko umwanya wa minisitiri w'intebe baramutse batawubahaye isoko ritagomba kurema. Ako kanya bahise bawubahada. Ubwo andi mashyaka uhereye kuri RPF ifata imyanya. Ibi byarakozwe, MRND habwa ubugenzuzi bukuru bw'igisirikare, RPF habwa ubugenzuzi bukuru bwa gendarmerie. Gusa bakabikora mu buryo niba umugaba mukuru w'ingabo ari uwa MRND, umwungirije agomba kuba uwa FPR. Muri gendarmerie nabyo bikabuko. Ibi byiyongereyeho isaranganya rya za ministeri, ariko ibyarusha mureke tuzabivugeho. Gusa ahangaho ukamenya ko impamvu mbyitsaho ari uko byari bigiye gushingirwaho politike nshyashya ya leta y'u Rwanda, kuko nyuma y'uko bikomeje kuzurungutana bikanaganisha no kwihanurwa ry'indege na jenoside yakorewe abatutsi, noneho hahise hatorwa abandi bategetsi, hanafungurwa chapitre nshya muri politike y'u Rwanda. Professor Timothy Paul Longman ni umwarimu wa siyanse politike muri kaminuza ya Boston. Uzashaka igitabo cye yise Obstacles to Peace Building in Rwanda, Durable Peace, Challenges for Peace Building in Africa. Nukibona uzasome ku mpapuro za 60 kugeza kuri 86. Avugamo ko mu kwezi kwa 9 mu 1994 ubwo RPF yari imaze gutsinda FAR, ngo byabaye ngombwa ko ya masezerano ya Arusha hashakwa uko yashyirwa mu bikorwa, amashyaka yahawe imyanya akagenda yijyamo, gusa MRND yo yakuwe mu bari gusangira uwo mugati mutagatifu. Maze akamanyu kawo uhereye ku mwanya wa president n'umukuru w'ingabo bifatwa na FPR, MDR na Faustin Twagiramungu bafata ministeri y'intebe, andi mashyaka nka PDC, PDI, PR, PSD, PSR na UDPR nayo habwa imyanya muri ubwo butegetsi bushya, ndetse ku itariki ya 25 z'ukwa 11 ku 1994 hashyirwaho inteko ishinga amategeko ifite imyanya 70. Icyo gihe FPR yafashe imyanya 19, MDR ifata 13, PSD ifata 13, PR 13, PDC 6, PSR ifata imyanya 2, PDI 2 n'indi myanya 2 y'ihuriro ry'ayandi mashyaka 2. Ibyo byose byakorwaga bitanyuze mu matora rusange, kuko u Rwanda nta n'itegeko nshinga rwari rukigenderaho uretse inyandiko ya Arusha n'izindi z'ubwumvikane hagati y'ayo mashyaka yose. Ukamenya ko icyo gihe perezida w'ubwo butegetsi yari Pasteur Bizimungu yungirijwe na Paul Kagame, icyarimwe wari na minisitiri w'ingabo. Kugeza mu 2003 ubwo hari hagiye kuba amatora rusange, hari habaye imisimburana ry'imyanya n'akaduruvayo ka politike. Ari nabwo bwa mbere mu mateka y'u Rwanda perezida yemeye kuva mu mwanya we ngo yeguye ku mpamvu ze bwite, ndetse na minisitiri w'intebe Twagiramungu bibuko. Ibintu byongeye kujya mu buryo mu 2003 ubwo habonekaga itegeko nshinga rishya, hategurwa amatora ya rubanda rwose, referendum yo kuryemeza iba ku itariki ya 26 z'ukwa 5 kwa 2003, ubwo abanyarwanda 3,863,000 n'abantu 965 bajyaga kwemeza niba bazagendera kuri iryo tegeko nshinga rishya, maze birangira baryemeje ku kigero cya 93.42%. Muri iri tegeko nshinga hemewe amashyaka menshi apfa kuba adashingiye ku ngengabitekerezo mbi iyo ari yo yose. Ni mu gihe ku mwanya wa perezida ingingo y'101 yavugaga ibya manda ze bayigezeho barashimangira bati perezida wa repubulika atorerwa manda y'imyaka 7 ishobora kongerwa rimwe gusa, nta mpamvu ishobora gutuma umuntu arenza manda 2 ku mwanya wa perezida. Ibyo bimaze kurangira hakurikiyeho amatora rusange yo gutora perezida wa repubulika. Aha abakandida bibikura nkota muri politike y'u Rwanda bariyamamaje ku buryo abajejeta bumenyi bemeza ko mu matora yabayeho yose mu Rwanda ayo mu 2003 ngo niyo matora yabayeho akomeye mu ishyaka guhangana n'igitutu ku mpande zose. Hari ku itariki ya 25 z'ukwa 8 mu 2003 aho abatoraga bagombaga guhitamo hagati ya Paul Kagame, Faustin Twagiramungu na Jeanne Pomsen Nayinzira. Byarangiye ababishinzwe bemeje ko Paul Kagame abaye perezida w'u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange ku majwi 95%. Twagiramungu warahiye ko bamuriganyije agira 3.62%, Nayinzira agira 1.33%. Ayo matora yakurikiwe n'amatora y'abagize inteko ishinga amategeko, umutwe w'abadepite yabaye ku itariki ya 29 n'iya 30 z'ukwa 9 n'iya 2 z'ukwa 10 k'uwo mwaka. Muri aya matora ishyaka FPR ryihurije hamwe n'andi mashyaka ryari riyoboye mu kiswe Rwandan Patriotic Front Red Coalition. Mu myanya 53 y'inteko iri huriro ryagizemo imyanya 40, FPR ifatamo 33, PDC ifata 3, PDI 2, UDPR ifata umwanya umwe, PSR nayo ihabwa umwanya umwe. Andi mashyaka nka PSD yari yiyamamaje ukwayo yatsindiye imyanya 7, PR itsindira 6, nuko u Rwanda rutangira kuyoborwa mu buryo nk'ubwo.
kuko twabonye ko manda zari imyaka 7 mu 2010 abanyarwanda bagombaga gusubira mu byumba by'itora kugira ngo batore perezida. Ni mu gihe amatora y'abadepite yo yari yaciyemo mu 2008. Ku matora ya perezida rero mu 2010 bahataniye intebe ni Paul Kagame wari uri kwiyamamariza manda ya kabiri, mu gihe PSD yatanze umukandida Jean Damascene Ntawukuri ryayo. PL itanga Prosper Higiro, ndetse bwa mbere habonekamo umugore Madame Rivera Mukabaramba wahagarariye ishyaka PPC. Byarangiye uko wumvise mbakurikiranya 93% ya Paul Kagame, 5.15% ya Jean Damascene Ntawukuri ryayo, 1.37% ya Prosper Higiro na 0.40 ya Madame Rivera Mukabaramba. Andi matora abanyarwanda bagiyemo na ayandi adasanzwe nayo ya referendum. Ayayo yabaye mu 2015 ubwo cya kigugu cy'ingingo y'101 bashakaga kugihindura. Iyi referendum yabaye ku itariki ya 18 z'ukwa 12 mu 2015 ubwo abanyarwanda bagombaga gutora bemeza ko iriya ngingo yahinduka, birangira hejuru ya 98% by'abatoye bari 6,143 n'abantu 60 aribo bemeje ko igomba guhinduka. Ibyo byahise bikorwa, noneho ingingo y'101 y'itegeko nshinga barandika bati Perezida wa Repubulika atorerwa manda y'imyaka 5, ashobora kongera gutorerwa indi manda imwe. Bivuze rero ko manda zahise ziva ku myaka 7 zikajya kuri 5, ariko hakabamo akarongo gatukura muri iri tegeko rishya ku ngingo y'172 ahawe manda y'imyaka 7. Noneho rero byagera mu 2024 ari wo mwaka turimo akabona gutangira kubahirizwa ya manda y'imyaka 5 nayo yemerewe kongera kwiyamamazamo kugeza mu 2034. Ibyo rero bisobanuye ko iriya manda y'imyaka 7 igiye kurangira muri uyu mwaka wa 2024, ari nayo mpamvu ku itariki ya 15 z'ukwa 7 k'uyu mwaka abanyarwanda bagomba gukwetura bajya kongera kwinjira mu byumba by'itora. Bagomba gutoranya uzaba atunganira mu butware. Ngayo nguko iby'amatora no gutora kw'abanyarwanda mu Rwanda, ariko nari nibagiwe no kubabwira ko mu 2017 ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 8 nabwo abanyarwanda batoye perezida. Natekerezaga ko mubyibukanako icyo gihe byo ntibyagoranye kuko abakandida batatu, Paul Kagame, Philippe Mpayimana wigengaga na Dr Frank Habineza w'ishyaka Democratic Green Party of Rwanda, Perezida Kagame yarabanikiriye n'amajwi 98.79%, Mpayimana Philippe agira 0.73%, Frank Habineza yegukana 0.48%. Nta kabuza abazi kureba ibya politike y'u Rwanda baremeza ko ibisa nk'ibi n'ubundi byitezwe mu matora ategerejwe ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa 7 muri uyu mwaka. Ahasigaye rero mu gihe komisiyo y'igihugu y'amatora itaratangaza abakandida mu buryo bwa burundu, yamaze gutangaza ko abo batatu nari maze kuvuga aribo n'ubundi bujuje by'agateganyo ibisabwa ku mwanya wa perezida, mu gihe tugitegereje ko itangaza mu buryo bwa burundu abazahatanira uwo mwanya. Ahasigaye abakandida bose tubifurije guhaha bakaronka, namwe mu batora mu gashishoza, dore ko binakomatanyijwe n'amatora y'abadepite bagomba kubahagararira mu nteko ishinga amategeko. Dusoza rero ngo twigire no mu tundi turimo, nanjye ndebe ibyo mba nkora hirya ha mu gikari. U Rwanda rwihariye ukwarwo mu mateka y'amatora, amashyaka, imikoranire yayo kuva ku yagiye afata ubutegetsi akabutwarira mu gatebo ka de facto single party state, ayandi akemera gusangira ubutegetsi, gusa byose byahurije ku cyita rusange ko abaperezida batatu, Paul Kagame, Juvenal Habyarimana na Gregoire Kayibanda, aribo babashije kuyobora igihugu mu guhitamo kwa rubanda. Gusa mu nshuro zose nta numwe wigeze agira amajwi ari munsi ya 90%. Ibi bikaba byagaragaza ikimenyetso cy'uko abanyarwanda bashobora kuba bishimira abatware babo, cyangwa bikaba byasobanura ikindi kintu cyakorerwa ubushakashatsi bwihariye harebwa impamvu impuzandengo ya 90% ariyo muri politike y'u Rwanda abaperezida bagiye bahurizaho. Hagati aho kandi dushingura icumu, hari abasangira ngendo bagenda batubaza ngo izi nyandiko zose dukuramo amakuru adasanzwe akabagahungeta abasomyi tuzikurahe. Cyano mbavunguriro di mbere na mbere inyandiko zivuga amateka y'u Rwanda ahantu ziboneka hihariye ni mu masomero ya za diocese gatolika cyane cyane Kabgayi, kuko ni nabo batangiye ibyo kwandika ku mateka y'u Rwanda, ariko burya bakagira amakuru y'ikambere di. Ahandi ni muri kaminuza y'u Rwanda, cyane cyane mu ishami rya Huye, mu ishami ryigisha amateka. Aho hose kurambika urutoki kuri imwe mu nyandiko zaho bisaba izindi imbaraga zihariye ukwazo, cyangwa nawe ushobora kuba waranyuze mu bundi buryo. Ahanyuma rero ni ku maguriro y'ibitabo nka Amazon, EB Books, Ariblis, India Bund n'andi masomero n'amaguriro. Erega mwabantu mwe buri ubumenyi burahenda, ntabwo ari ugutoragura ku buntu. Inyandiko nyinshi turazigura, niyo mpamvu tubasaba gukomeza gushyigikira ibiganiro bicukumbuye dukora, kuko biraduhenda mu buryo bw'ubushobozi, igihe, kwitanga ndetse n'ibindi tutanagarurizamo yewe. Ariko umuhamagaro nyine ni umuhamagaro, byanga bipfa tuzapfapfana kugeza amafufu n'amafaranga bidufubitse twebwe abanyafurika. Bye.